ibyo nabyumvisha amarira arazenga mu mutima. So hi guys, mumeze mute? Nizere yuko mumeze neza cyane. Nongeye kubaha ikaze kuri Zitabene TV show. Mbibutsa gukora subscribe, like and share and comment, please please please. So guys, thank you ku muntu wese wabikoze n'utarabikora. I hope ko agiye kwita bikora, just tap to kuri subscribe and yoza gihe ba video zanjye zose sohoye uwo munsi kandi ukazibona mu bambere, ukazajya tubona notification. So guys, I'm back with another banger. So guys, niba mwaje gukora subscribe rero, kamanze nshimire ku bantu bakoze subscribe. Every day nzajya mpora mbashimira, ntabwo nzareka na rimwe kubashimira. Imana ijye ibampera umugisha mwinshi cyane, umugisha wose mbasabira Imana ijye ubampera. So today nkuko mubibona, nazanye iPod turi bwifashishe ku kintu nshaka ko tuvugaho uyu munsi. Maze iminsi nsoma inkuru ahantu hagiye hatandukanye, ku ma website atandukanye, noneho nkagenda nunguka ibintu byinshi, ibintu umuntu ataba atekereza ko binabaho, ibintu muri make ibintu tuba tuzi n'ibike pe. Habaho ibintu hirya no hino, umuntu agiye gukora ubushakashatsi akajya hirya no hino akavumbura kazi zikanshakira ikigo cyo kunywa. Umuntu agiye akora ubushakashatsi akagera ku hirya no hino, agenda ashakisha amakuru, yamenya ibintu byinshi cyane. Niyo mpamvu abantu bakunda gusoma ibitabo bafite ubwenge bwinshi cyane, bafite mu mutwe hagutse, sinzi ukuntu nabivuga. So umuntu ufora ikintu ndi kunywa muri comment, nzamujyana ahantu andikire hano mukirebe neza. Umuntu ugifora nzamujyana ahantu. So guys, rero hari inkuru nasomye ejo nimugoroba. Ni inkuru y'umwana, like ni true story. Nyirayo niwe wari uri kuyivugira, ntabwo yigaragaje isura, just nyine yakoresheje ijwi rye avuga iyo nkuru kugira ngo ayisangize abantu, noneho bagire navuga nkaho wenda yagiraga ngo aruhuke umutima we, kuko wari uremerewe cyane pe cyane. Hano hanze hari abantu bababaye, hari abantu bababaye barushye hamwe. Wumva ibibazo by'umuntu ukahita wumva ibyawe bitoto bihasi bicip, ukumva ibyawe rwose waradabagiye. I swear to God, nukuri hari abantu bababaye pe bababaye, ntabwo nakumva uko mbivuga. Inkuru rero reka tuyisangire. Okay, ntabwo ndi buye basomere yose, ariko like chako dusharinga ikintu cyari cyo cyose nzajya mbasharinga. So nshaka ko inkuru tuyisharinga. Uyu mukobwa yitwa Rose cyangwa Rose, yarafite umuvandimwe witwa Aris. No, muranyica. Yarafite umuvandimwe witwa Alice, bafite na mama wabo, ntabwo bari bafite papa wabo, sinzi ntabwo yabivuzeho. So ubwo Rose na Alice bari abana bo mu kigero ngo kimwe, bajyaga kungana, kuko Rose yarushaga umwaka umwe Alice. Urumva ni abana b'inkurikirane, babagize bakurikirana pe. So noneho n'abana bakuriye ahantu mu mujyi,
nabahehera muri Mexique nabo muri Mexique niho bavuka simbizi gusa yavuze ko araba muri Mexique noneho baravukanaga so barakura noneho bageze muri cya gihe cy'imyaka kuko Noza Loz yari afite imyaka 18 Alice afite imyaka 17 Loz akajya agirira ishyari murumuna we akagirira ishyari Alice akajya yumva like nyine ntazi kibe mutera gusaba yumva ibyiza byose ari we byazaho Alice ntagira ikintu abonaho mama wabo yagira nk'ikintu like yabashe afata nk'ikintu akakibasharinga ariko akuntu ababyeyi ashobora gufata nk'iki cyo kunywa akagabanya ho mu bikombe bibiri umwe akamana ndakamuha we akabona akumva niwe bagiha wenyine like navuga nk'aho yari selfish akumva cyangwa niwe baha byinshi kurusha sister we nyine ngo bimara igihe nyine nuko nguko yiyumvaga yumva ibintu twose twose ari we baduhereza twiza Alice agahora n'ibibazo akagira iki noneho baranigaga no ku ishuri Alice yamurusha amanota akarakara pe akababara kandi nta nubwo bigaga muri same class yamurushaga ishuri ntibigana ntibiga bimwe ariko yagira yamurusha amanota akarakara agashaka ikintu cya kimuteranya na mama wabo kugira ngo nyine ahemukire Alice ariko nyine bikaba iby'ubusa so haje no yareba ngo n'ukuntu ikintu nyamukuru cyamuteye ibi byose yabonaga ukuntu ngo Alice ari mwiza ngo yari mwiza cyane kumurusha pe yari mwiza cyane yavuze ati nuko bitashoboka ngo mbereke ifoto ye gusa yari mwiza pe yari mwiza hanyuma Rose atari mwiza cyane yabonaga mu byukuri Alice amurusha ubwiza cyane noneho akajya mugirira ishyari akamwanga haza kugera igihe ndumva story yose nyize mu mutwe kambe mfunze kugira mbe focus kubabwira story time so guys noneho Alice Loz aza kujya kubaza umushuti we ngo afite umushuti we umuruta gusa umurusha ubwenge cyane aza kumubaza ikintu umuntu yamubwiye yavuze yabeshye Alice nkaho ari indi shuti yiwe yabo yindi itari Alice abazo uwo wari mukuru kuri we inshuti ya Loz turamwita gutese katumwite X kugira ngo ntaza kubavanga Loz ya X yari inshuti ya Loz banigana baruta Alice ariko X yari abizi ko Alice ari sister wa Loz so Loz aza kubaza X araza kumubaza ikintu umuntu yakora kugira ngo yangize undi amuhemukire kibi yakora kugira ngo ahemukire umuntu wamubabaje noneho X aramaze se umuntu ninde aramubwira ati ni umuntu w'inshuti uraho yanga kumubwira like to good pointing uwo ari we kuko wendi yaza kumubwira ko ari Alice ntabwo byari bumuhire cyangwa se ntabwo yari bumurangire ubwo bugome bwose bwo kugira ngo ahemukire umuvandimwe we so arangije haza kugera igihe uwo X yari mukuru afite ubwenge bwinshi hari abana baba bari incakura mw'abantu b'incakura pe aza kumurangira ibyatsi ngo bahira bashaka gusa ngo bo ahantu bari batuye nta hantu hari ishyamba cyangwa bakura ibyo byatsi hafi aramurangira ati hari ibyatsi umuntu yabisize undi arababuka isura umubiri wiwe ukavaho like nyine nkuko wasiga hano ku mubiri uruhu rukavaho abona rero ibyo bintu nibyo azamukorera like amurangira ibyo bintu ko ari byo yakorera uwo muntu wamuhemukiye urumva ubwo bugo noneho so
muri ufarike ndi ku ese yenza musokana nzamujyana ahantu motsemo so arangije amurangira ibyo bintu uko byitwa ngo ni byatsi kugira ngo abibone rero byamusabye amafaranga mu menshi cyane menshi atitaye kwa umwana gusa icyo gihe bari bamaze kugera muri za 20s barasoje no kwiga like nama simbizi ko abantu babibara ni barama simbizi ikintu bo biga nyine kwege turangiza primaire secondaire ibintu ibyo bo sinzi ikintu yabivugaga ntago mbyibuka kereka subiye muri story yose just ngewe nashaka kwiyumvira the story birangira nihutishije ndiyumvira gusa icyo nzi ni uko bigaga mu kigo cyitwa Hank Academic School aha noneho amurangira ashaka amafaranga urumva yayibaga mama we yabivuze yibaga amafaranga ye mama we yamutuma nkana akagavura of course kugavura murabizi akamugavura akagenda yakusanya kugeza igihe abonye amafaranga aguze ibyo byatsi abaza kubituma umuntu ubizobereyemo ntabwo yashatse kwinjira muri details zose arangije ibyo byatsi aza kubibona arabizana arangije aza kubishyira mu mazi yo gukaraba Alice sister we abimushyira mu mazi yo koga Alice agiye koga arabyoga arababuka ku maboko ku maguru ahantu hose mu maso arababuka nyine umubiri wiyuvaho mwibaza ibyo byatsi sinzi ukuntu byitwa sinzi ukuntu sishaka no kubimenya ibyatsi umuntu ashaka koga uruhu rwiwe rukavaho burundu rugashishuka agasigara hari kugaragara inyama ibyo bintu yavugaga akarira simbizi niba ari ibintu byo kumubabaza cyangwa bitari byo kumubabaza pe ni ukuri njye nabaye shocked I don't know ndababwira ahantu iyi story iri namwe muzagenda mwiyumvire pe mwiyumvire banza ntari no kwivuga neza gusa byandenze that's too much ni ukuri birakabije noneho Alice arakaraba arababuka umubiri wose urababuka pe noneho ngo bari basanzwe rimwe na rimwe bakarabana ariko icyo gihe kwa yarazi ibyo azakora yari yaracitse gukarabana nawe umwe akikarabana n'undi akikarabana mu by'ukuri Alice yarunga yamufite umutima mwiza nta kibazo yari afite of course yakundaga sister we nta n'ikibi yamwifurizaga cyane ko yari na moto kuri we sorry dutuye ku muhanda amamoto bari gucaho n'amamodoka so noneho tamvuge mvuba imvura igiye kugwa itaza kundogoya so Alice agiye igihe urumva avuze induru mama we aramutabara na Rose ari pretending aho utabizi araza aravuga ni ibiki n'ako kanya ngo ntabwo yahise aba gutyo ahubwo baramubwiye tibanza ushobora kuba ari urusenda cyangwa ikindi kintu cyagiye mu mazi suwe imvura iraguye my goodness so arangije bara mama we ngamusiga umuti usanzwe wo kumworohereza ariko uko hagenda hashira umwanya umubiri ukagenda uzaho amabara ukagenda usa nk'ushisha ku ruhu rwe rugahindana ariko ari nako yokera avuze induru ababara arira ubwo bubabare namwe ndizera mubwumva mubukurura cyane ntabwo nzi ukuntu nabusobanura ariko ushobora gukurura ukumva ukuntu byari bimeze byari ibintu bibabaje cyane okay ubwo ngubwo umwana aragenda Alice aragenda abagucya arahindana kugeza igihe bamujyanye mu bitaro amaramo almost 1 year umwaka wose ari mu bitaro yivuza bagerageza kugira ngo uruhu rwe rusubirane bikanga ahubwo akarushaho kuremba tekereza indwara y'uruhu ishobora gutuma umuntu amara umwaka
kwa muganga mu bitaro yitabwaho bikanga bikanga amafaranga yose babasabye mama wiwe akayashaka kuko ngo bari bafite amafamiye ya asize cyane nayo akagerageza bikanga uwo mwana acecetse witwa Hall acecetse yarabyihereranye adashano sibyo ko atanabivuga pe banamwica nawe uri kumva kugira ngo rero kwihuse Loz byarangiye adakize uburyo rwarahindanye forever bigera igihe urumva ibyo binamaze kubikora ngo yajyaga kuryama akarota ibisimba biri kumwirukankana akarota ibintu biteye ubwoba cyane akagira ubwoba akabazi ko wenda nawe hari umuntu ugiye kumwishyura bya bindi nyine bavuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha pe akarara arota nabi rimwe aza kurota arimo aravuga ibintu yakoze arimo arabivuga mu mbaga y'abantu arimo arabivuga ahantu huzuye abantu benshi then na Arisa hari yumva nyine ibintu mukuru we yamukoreye arabirota ari kubivuga nibwo yagize ubwoba cyane aravuga ibi bintu ndamutse ngize umuntu n'uyu n'umwe mbibwira ntabwo naba nkiri ku isi noneho banyica kuko umuntu wese ahita abitekereza yuko banamwica cyangwa se hakaba ikindi kintu kitari icyaha hafi so Rose yahisemo noneho guhemukira murumuna wiwe kugeza ku rwego amwishe urumva icyo kintu guys this is true story yabyivugiyewe wenyine ko ari true story ikintu yakoze yashatse dawe umuti nyine wo kwica umuntu igihe yamutekeye ibiryo ari burye nk'umuntu nyine wari urwaye urumva yahise aba trauma yagumaga yahise atraumatiza mu mutwe sinzi akajya ahora aryamye ibintu byose nyine birahagarara kubera ukuntu yari yarahindanye Loz ateka ibiryo agiye kumugaburira ashyiramo wa muti wo kumwica aragenda amuha ibiryo kugeza igihe arabirya Alice arababara arwara mu nda kugeza igihe bamujyanye kwa muganga nanone bamutera urushinge ahita can you imagine arapfa ashyiramo umwuka yishwe na mukuru we bava indi imwe pe bonsi ibereye imwe kumva ukuntu ibyo bintu bibabaje abantu bafite ubugome bafite ibibazo bitandukanye mu mitwe yabo ibyo nabyumvisha amarira arazenga mu mutima so murumuna wenyine arapfa barashyingura imigenzo yabo bakora simbizi ibintu yarimo aravuga byose byagiye biba nyuma yo gupfa umwana afite umutima ukomeye adashobora no gukopfura ngo tse ngo binamucike urumva ko afite ubugome bw'indengakamere ino so nuko rero byagenze noneho impamvu yafashe umwanzuro rero wo kuza kubivuga kwifata amarikodi ngabivuga n'iki n'iki nawe nyuma za nzozi yarotaga ntabwo zakomeje guceceka ahubwo zariyongereye ni amahoro y'umunyabyaha guys nujya guhemuka ujye umenya yuko nta n'amahoro uzagira I swear to God ni ukuri pe nujya gukora ikintu kibi wakigambiriye ujye umenya yuko nta mahoro uzigera ugira mu buzima bwawe I swear akajya ahora arota inzozi mbi akarota ibisimba bimwirukankana akarota bari kumunoga nawe akarota wa mu sister wiwe akaza kumureba mbese yavuze ibintu byinshi yagiye arota
noneho biza kugera igihe akajya arota agashiduka akavuza induru, mama we akaza kumureba akamuhaza se ni ibiki bite kurimo uravuze induru, akambwira nagize inzozi mbi, aza kumubaza se kuki uhora ugira inzozi mbi, ibiki n'ibyagenze gute. Mama we noneho akagira umuhazi ko ari ukube ari trauma yo kubura umuvandimwe watazi ko ari we wamwishe pe. Bigera igihe rero aza kubonana ahantu bizarangirira. Shatani wamushutse, niba ari we wamushutse ngo yongere aze abyivugire simbizi. Aribwo yafashe microphone ari recordinga, sinzi niba ari ikinyamakuru niba ari iki, sinzi ahantu yabinyujije kugira ngo bimenyekane ahantu hose. Mama we aza kumva iyo nkuru atarabimubwira. Nayinsimbutse yakoze ikinyamakuru katubwiye ko yifashe video yifashe audio arimo aravuga ibintu byose yakoze from A to Z. Amaze kubivuga yahise abikiragi, ntabwo ngo yongeye kuvuga ikintu na kimwe. Noneho aratahanye nyine araguma mu rugo akahora aryamye, nawe mama akamuvuza atazi ngo ni ibiki, simbizi wenda n'abaganga ni simbizi, akajya amuvuza. Mama we aza kumva ibyo bintu, amaze kubyumva nawe agwa muri koma. Mbese byabaye isheni pe ndende y'ibintu birebire. Aza kuko bifite part eshatu. Ndi kubashyirira nko muri summary. Sorry. Njye ndi kubasamarizingira kuko ni ndende pe. Ni inkuru ifite amasaha atandatu. Atandatu pe ari kuvuga. Afite part 1, part 2, part 3. Noneho yabanje gukora part 2, parts ebyiri. Amaze gukora part ebyiri abikiragi. Indi yaje kuyikora nyuma. Yavugaga ko mama we nyine yabyakiriye byarangiye. Afite ibintu Imana basenga, sinyizi Imana basenga ngo yamutegetse ko azajya ajya yirwa ajya ku gituro cya sister we akajya kumusaba imbabazi kugeza igihe azazimuhera. Sinzi ukuntu bizagenda, gusa ngo azajya yirirwa ajya ku gituro cye ajya gusaba imbabazi murumuna we yishe ku gituro cye, ajya agenda apfukame ku mva ye amusaba imbabazi kugeza igihe azamuhera imbabazi. Iyo mana yabo niyo izagera ikamubwira ati imbabazi warazibonye, nibwo azongera kugira amahoro mu mutima we. Gusa nyuma yaje kongera aravuga, sinzi niba wenda kugeza iki gihe uwo murumuna we yaramubabariye cyangwa ataramubabariye, gusa nuko story yizinze. Yarimo nyine arabivuga kugira ngo aruhuke mu mutima we, yumve nyine aruhutse. Gusa umuntu nk'uwo rwose sinzi, ntabwo nzi ko yanaruhuka pe, subwo yaruhuka. So guys, video imaze kuba ndende. Thank you for watching. Mwakoze cyane kubana nanjye, mwakoze kumva story nabazaniye, zirakomeza mumbazanire izindi zitandukanye. Umuntu ushaka gusoma iyi story yayikura kuri Blink Light Stories, nimba yayikura. So guys, thank you for watching. Ndabakunda cyane, ibibizo byinshi. Niba utakora subscribe, please do it. Imana ijye ibandindira, ibabe hafi. Thank you, bye.